Basuje mwese mwahisemo kurikira gahunda za BTN TV kuri iki cyumweru mwatiye kubagezaho hamwe makuru yaranze icyumweru kuri BTN TV na makuru kandi agiye guca kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda muri kumwe nange Liliane iradukunda amakuru yaranze iki cyumweru Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye mugenzi wa Zambia Hakainde Hichilema wagira uruzinduko rw'iminsi ibiri hano mu gihugu cy'u Rwanda asura ibice bitandukanye by'u Rwanda ndetse yitabira n'inama y'ikoranabuhanga umuyobozi igihugu cya Zambia kandi yajyanye ikiganiro n'itangazamakuru aho yagaragaje ko igihugu cye gifiteho ubutaka bwahingwa buri gupfa ubusa bukenewe kubyazwa umusaruro ibyo habikorera bo mu Rwanda bashimangiye ko bagiye gukora ibarushimuwe bihoye iki Kevin Christian ubwo yakiraga ku meza mugenzi we wa Zambia Hakainde Hichilema Perezida Kagame yavuze ko uru ruzinduko ari ikimenyetso cy'ubucuti hagati y'abaturage b'u Rwanda na Zambia rukaba n'ikimenyetso cy'ubushake bwo gukomeza gusangira ubunararibonye mu rugendo rw'iterambere rirambye. With a direct flight to Lusaka almost every day. Bijyanye n'ingendo z'indege ziva i Lusaka hafi buri munsi mu cyumweru Abanyarwanda n'Abanyazambia ubu bafite amahirwe kurusha ikindi gihe icyo ari cyo cyose yo gusurana kandi bagakorana ubucuruzi. And do more business together. Hakainde Hichilema Perezida wa Zambia yavuze ko ubwo Kagame aheruka muri Zambia umwaka ushize ngo baganiriye ku guteza imbere imitangire ya serivisi mu nzego za leta kandi hari impinduka zabaye mu buryo bwo gutanga ibyemezo impushya inguzanyo ku baturage no gukora ibindi hifashijwe ikoranabuhanga ndetse kandi ngo hagarutswe ku bufatanye mu bijyanye n'ubuhinzi ku buryo hakomeje kurebwa uburyo bafatanya cyane ko Zambia ari igihugu kinini mu buso kikagira amazi ahagije n'ibindi byinshi byakoroshya ubuhinzi ati ntibyumvikana ukuntu umunyafurika aburara kubera intambara ya Ukraine n'Uburusiya. We are misusing, abusing land in Zambia and would like to increase production, obviously processing. Muri make turimo gukoresha nabi ubutaka muri Zambia tukaba twifuza kongera umusaruro n'ubucuruzi mu gihugu cyacu ariko n'inshuti imiryango nk'abavandimwe b'u Rwanda mu gihugu cyacu nta mpamvu kubona nk'intambara yo muri Ukraine n'Uburusiya kuri uyu mugabane hagira abantu bajya mu buriri batariye mu gihe dufite uyu mutungo kamere wose hamwe ikoranabuhanga imari ubutaka amazi tukabihuriza hamwe tukongera agaciro guhanga imirimo ku rubyiruko rwacu n'abaturage kandi binyuze mu bucuruzi mu gihugu hagati yacu ndetse n'akarere n'ahandi between ourselves amongst ourselves interregion and elsewhere. Bamwe mu bikorera bo mu Rwanda batangaza ko ubutaka bwa Zambia mu gihe amasezerano yamaze gusinywa hakirebwa uburyo bwo kuyashyira mu bikorwa hakwiye gutekerezwa uko ubwo butaka bwabyazwa umusaruro n'abanyarwanda bikorera. Hari ibintu bizahinduka kuko wa muturage wari ufite igitare igihumbi atagira icyo akoresha sindazagenda kujya ati ubutaka bwawe buri aho ngaho buretse kwereka za ambasade zivugane sindagenda yagenda ikintu cyitwa imigenderano. Ubu hari igihe ushobora kuba muri Zambia ukarenga guteza imbere kugenderana unyuze muri Lac Tanganyika uzana ibintu mu Rwanda ukakubita ariko se ko hagenda gutuntu dukeya uzaba ureba ubwato buzaba buri muri Tanganyika zituzanira ibintu ziturutse Zambia uzaba ureba imihanda izubakwa muri icyo gihe kubera iki kuko hari igihe umuhanda utubakwa abantu bavuga batari gusa ubundi turamubaka tumutangira amafaranga azagenda bike. Ubwo bombi bagiranaga ikiganiro n'itangazamakuru Hakainde Hichilema wasuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi ruri ku Gisozi yatangaje ko kubabarira bidakwiye gukuraho kwibuka kuko ahahise haba hagomba gutanga isomo ryubakirwaho ejo hazaza. We must remember what happened in the past. In our country, Mr. President, every time we want to remind people that look, tugomba kwibuka ibyabaye hashize mu gihugu cyacu Perezida buruko nshatse kwibutsa abantu ingaruka mbi zatewe n'imiyoborere mibi ingaruka byagize ku kiremwa muntu ku bana bari ku ishuri n'abataririmo abantu barambwira ngo wivuga ko hahise hibagirwe none ni gute uzirinda gusubira mu makosa yabaye hahise mu gihe wayibagiwe urababarira ariko ntiwibagirwa rero ugomba gukoresha amasomo wize mu hahise ugategura hazaza so you can use the lessons of the past to shape the future.
yagaragaje ko ikibazo cy'umutekano kigira ingaruka zikomeye, ashimira Perezida Kagame ku bushake yagize bwo gufasha mu kugira amahoro mu bihugu bitandukanye, kuko ari wo musingi w'iterambere, ubucuruzi, guhanga imirimo n'ibindi. Perezida Hichilema kandi kaba yavuze ko uruhande rumwe rushobora kugira intege nke, ariko iyo bashyize hamwe nta gishobora kubananira. Avuga ko Abanyarwanda baba muri Zambia ndetse n'Abanyazambia baba mu Rwanda bakwiriye gushyira umutima ku cyabazanye. Ibarushimwe biwe Kikeve Christia, BTN TV Ikigali. Humvikanye inkuru y'akababaro y'urupfu rwa Pasteur Niyonshuti Théogène uzwi ku izina ry'Inzahuke, aho yaguye mu mpanuka ava mu gihugu cya Uganda agaruka no mu gihugu cy'u Rwanda. Ni inkuru yababaje benshi, bashimangira ko ubutumwa bwe bwahinduye benshi, ndetse ko bwagarukaga ku buzima yabayemo bukomeye, ariko bukaza kumuhindura umuntu ukundwa n'abantu benshi. Ibyo Abanyarwanda bashimangiye ko bashenguwe n'urupfu rwe. Remi Ngabo Nziza. Ni mu rukerera rwo kuri uyu wa 2023 nibwo Abanyarwanda babyukiye ku nkuru mbi ku mbuga nkoranyambaga y'urupfu rwa Pasteur Théogène Niyonshuti, wamenyekanye nk'Inzahuke witabye Imana azize impanuka y'imodoka ava mu gihugu cya Uganda. Bamwe mu baturage twaganiriye bagaragaza ko bashenguwe n'uru rupfu. Cyatoje kubera ko yavugaga ijambo ry'Imana tugafashwa. Pasteur Théogène yahoje abantu bose, nayimenye nko mu sambiri cyasambiri n'igice maho ngaho. Ako Pasteur Théogène yavuga ijambo ry'Imana, we twamufataga nk'umuntu nta n'ubwo avuga, yatwigishaga nk'abantu nyine, yigira nk'ikirara yakoze ari nk'ikirara mu kuroringa kuroringa mani cyangwa utuntu twishaka dusetsa. Ra Pasteur ntacyo yari atwaye, gusa umuntu yatwigishaga tugafashwa, nubwo tutabaga turi kumwe turi ku mbuga nkoranyambaga twareberagaho, ariko utuntu twe twadufasha kuko yavugaga ijambo ry'Imana byadufashaga cyane. Pasteur Théogène tumeze nk'umuntu uvuga ijambo ry'Imana, wigisha urubyiruko cyane cyane, atanga ingero zifatika ubuzima yaciyemo bwose, agatuma urubyiruko rwinshi ruhinduka ruva mu biyobyabwenge ndetse n'indi mirimo mibi bakoraga. Ubwo rero kuba Pasteur Théogène yapfuye ni agahinda, ni agahinda kuba yapfuye. Buri wese yababaye, twababaye, twemeye amasaha ya nijoro z'uyu munsi ubwo twabonaga ku mbuga nkoranyambaga bagenda bapostinga ko yitabye Imana, twumva ko yanaguye mu Bugande, yari afite ibirori hano hafi yari kumwe n'umuhanzi wundi w'umunyarwanda bitaba Imana. Ariko ni ibintu byababaje buri wese, cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga niho nakundaga gufashirizwa n'ibyo yakoraga kuri YouTube ndetse no ku tundi twa trendingaga kuri social media zose. Nigeze no kumubona yaje naho ibyumba arimo kwigisha muri Imana mu mujyi wa Byumba. Ntabwo cyabura kuko Pasteur Théogène yatangaga ubutumwa bugaragaza ubuzima yanyuzemo, bigatuma abantu benshi bahinduka. Nubwo hari abandi babikora, ariko yari example ku bantu benshi. Ibi kandi bikomeza bishimangirwa na bagenzi be b'abakozi b'Imana, aho bavuga ko nabo bashenguwe n'uru rupfu rwa nyakwigendera. Amazina ni Prophet Ndahimana Claude, nkaba ndi umushumba w'amatorero bita Soul Healing Revival Church. N'agahinda gakomeye, twababaye cyane tukimara kumva iyo nkuru. Njyewe nayimenye hafi saa munani za nijoro, ariko ni inkuru yatubabaje cyane, kuko Theo yari umukozi w'Imana mwiza kandi wadufashaga mu murimo w'Imana utandukanye, ahantu hatandukanye. Twababaye mbega mu buryo bukomeye cyane. Ya Pasteur Théogène, ikintu mwibukiraho ni umuntu wagiraga ishyaka ridasanzwe mu kintu cyose agiyemo, cyane cyane umurimo w'Imana wo cyangwa se ivugabutumwa. Yajyaga no mu Kinamba agiye kogesha imodoka akavuga ubutumwa, yabaga mbega ari ahantu hose ubona afite ishyaka ryo gukorera Imana. Ikindi kintu navuga ko namwibukiraho ni uko yagiraga komedi cyane muri we, yasetsaga abantu ahantu yabaga arimo yigisha. Nta muntu n'umwe wabaga urakaye, n'uwarakaye yasekaga. Rya jambo rivuga muri Bibiliya ngo duhore twiteguye kuko tutazi umunsi n'igihe, ariko nanone irindi somo ririmo ni uko Imana yamukunze kuturusha, kuko twahoze tubivuga n'abandi bakozi b'Imana tuvuga ati ntabwo byari bikwiye, hari abantu benshi bagombye kuba ari mabwiriza, byakunda kubwiriza abajene benshi ndetse n'abana bo mu muhanda n'abantu benshi mu nsengero zitandukanye, barahakira akazi kenshi cyane
yakagombye kuba ari gukora twumvaga kuvuga ati ntibyari bikwiye ariko nanone rero iyo bigenze gutyo tubwira abantu ngo burya iyo umuturanyi wawe agiye hari message Imana ibiguhaye kubwira ko ugomba kwitegura mu minsi izaza ni mu gihe nyakwigendera inzahuka yakiriye agakiza mu mwaka w'2023 avuye mu buzima bwo ku muhanda yabagamo bwo kunywa ibiyobyabwenge kugeza kuri ubu ngubu yitabye Imana akaba yari akigakomeyemo Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Dukomeza n'andi makuru twabateguriye reka mbibutse ko kuri ubushobora kwegukana miliyoni umunsi ku wundi ukanze akanyenyeri 240 urwego cyangwa ugasura urubuga inzozi roto akadomo rwa ukugakurikiza amabwiriza makuru ya cheka tuyakomirize mu ntare majyaruguru hamwe baturage batuye mu dugudu wa Ruvumo mu kagari ka Nturo mu murenge wa Rwaza mu karere ka Musanze bavuga ko babangamiwe n'amapoto yatangiye kugwa n'amapoto y'amashanyarazi aho ngo n'insinga z'amashanyarazi kuri ubu ziri hasi byo bashimangira ko bishobora no guteza impanuka mu gihe ubuyobozi butangaza ko iki kibazo bagiye kugikurikirana kigakemuka Gasto Nirembere Iyo ugeze muri uyu mudugudu wa Ruvumu akagari ka Nturo mu murenge wa Rwaza wa karere ka Musanze utungurwa no gusanga mu mapoto y'amashanyarazi anyuze mu naka gace amenshi yarashaje yaratangiye no guhirima ku buryo insinga ziba zikora hasi abaturage bo muri aka gace bakavuga ko icyari ikibazo kibahangayikishije cyane ikibazo cy'amapoto amapoto yarashaje amwe yaraguye ari hasi ubu ngubu ikibazo dufite nuko amapoto yashaje akaba yaraguye amapoto amaje gusaza byagiye birahirima aba baturage baravuga ko iki kibazo bakigejeje ku nzego nyinshi z'ubuyobozi basaba ko batabarwa ariko ngo bategereza ko cyakemuka barahiba twatabaje inzego zose zibanze z'ubuyobozi kugira ngo aduhe ubufasha birananirana icyo kibazo twakibwiye n'inzego z'abadepite twateranye ariko ubufasha ntabwo bwatugezeho twaratabaje twabwiye inzego z'ibanze dutabaza regi ntacyo bigeze badufasha aba baturage rero bakaba bavuga ko bahura n'impungenge ku izi nsinga z'amashanyarazi zirimo gukora ku butaka bitewe n'amapoto yashaje agahirima akaba atarasimbuzwa ngo ibi bishobora kuzateza impanuka dore ko ngo hari abana bato bagenda bakinira kuri izo nsinga bana yo imvura iguye ipoto ikaba yaguye bagenda bakaraba urutsinga cyangwa se barukoraho nje ubwanje nigeze no gutesha abana bari bagiye kwahira ubwatsi bafite umuhoro witwa najoro bari gutema urutsinga cyangwa se bari gutema umuyoboro kuko urutsinga rwari ruri hasi icyo genda batesha maze kubatesha ariko bari barukomerekeje barutemye ndabatesha noneho ubwo nkaba mfite ubwoba ko bishobora no kubyara impanuka kubera impamvu zuko urutsinga rugenda rukondora hasi ubundi nk'abaturage tukiyeranja ku ipoto yaguye tugatera inkingi tukiyeranja ubu twari uwo muyoboro wanyuze ku biti bya leta ubu twariyeranje tuja tufata insinga tukazishira mu biti hejuru mu biti bibisi biteye mu butaka ariko tukadukeka ko bishobora kubyara impanuka mu gihe runaka mu gihe twaba tutazi amapoto yarashaje kandi imbogamizi zihari umuyoboro aho unyuze hanyura abanyeshuri bajye ku ishuri haboneka imbogamizi yuko abanyeshuri bajya ku ishuri hari igihe berera ku nsinga cyangwa se bagashaka kuzangiriza bishobora guteza impanuka nka gushya umwana bari kwerera ku rutsinga cyangwa se akazana umuhoro agakata tugira imbogamizi yuko rwamutwika kandi natwe byatugiraho ingaruka icyifuzo cy'aba baturage barasaba ubuyobozi kubafasha maze uyu muyoboro w'amashanyarazi ukavugururwa hashyirwa amapoto akomeye kugira ngo izo nsinga z'amashanyarazi zandagaye hasi zitazateza ibibazo abanyamakuru mwagenda mukagira gute mukabituvugira hejuru kuko dufite imbogamizi ku mwana ashobora kuzahapfira tuvuganira muri leta tukagira natwe tukaba twabona andi mapoto mashasha bakatuvugururira cyane cyane nico cyifuzo tuba turi kwifuza kuko natwe turi abanyarwanda mugende mudukorere ubuvugizi byibuze amashanyarazi badukorere ubuvugizi baze badutabare kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwaza Dushimire Jean yavuze ko bagiye kugikurikirana kugira ngo bavugane n'ababishinzwe baze kugikemura vuba na bwangu ubona amabwiriza avuga ko iby'amashanyarazi na risque bifite ntabwo bisaba procedure ndende ntabwo kure bikurikirana ndende kandi bugane na gitifu ahubwo w'akagari
Mu gihe iki kibazo cy'amapoto yashaje akaba yaratangiye guhirima cyaba kidakemuwe mu buryo bwihuse, aba baturage baravuga ko gishobora kuzateza ibibazo bikomeye kandi ngo batarahwemye kubigaragariza inzego z'ubuyobozi, ariko ngo bagategereza ko cyakemurwa bagaheba. Gaston Irembere, BTN TV. Batuye mu mudugudu wa Kiziguro mu kagari ka Nyundo murenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo badashobora kuva kuri gakondo yabo nyuma yaho basenyewe na Sebeya, bagasabwa n'ubuyobozi kwimuka. Bamwe muri bo bagahabwa amafaranga 100,000 byo gukodesha amezi atatu nyuma yo kuva mu nkambi bari bacumbikiwemo. Ni mu gihe ubuyobozi busaba abaturage kwigengesera kuko ngo gakondo nziza ari umuturage abayeho neza kandi atekanye. Tuyishime Jacques. Sebeya ntacyo zadutwara kubera ko ubwo abasekuru bose bari batuye hano ntacyo bari babaye. Nonese ubu ngubu nibwo ibintu byahindutse cyane ku buryo twakimuka. Hanyuma ikindi kuvuga kuko hano nzapfa, naho nzajya nzapfa, ndetse nzuma. Kuriwe agandi magambo guri ko ngira ndagandi bwite. Abo ni bamwe mu baturage bo mu mudugudu wa Kizigura, akagari ka Nyundo, umurenge wa Nyundo w'akarere ka Rubavu, bavuga ko ngo badashobora kuva kuri gakondo yabo nyuma yaho basabwe n'ubuyobozi kwimuka bari batuye. Bamwe muri bo bagahabwa amafaranga asaga 100,000 yo kujya gukodesha mu gihe cy'amezi atatu nyuma yaho basezerewe mu nkambi bari bacumbikiwemo. Oya, ntabwo twava hano kubera ko aha tuhafite ibikorwa byinshi. Dufite inka, dufite amatungo. Ntabwo turagenda rero ngo tuje gukondesha ahantu, nta muntu waje gukondesha negisi ngakubwira ngo uzanamo n'inka, ntabwo byashoboka. Ibyo kuvuga ngo bazatwimura batujyane, mbese bazatwimura batujyane badukuye ku butaka bwacu twari turifite, kandi harimo n'ibikorwa byacu. Ibyo ntabwo ari ukwigumura ku buyobozi? Oya, ntabwo ari ukwigumura, biterwa n'uko umuntu aba ahagaze. None se ndebera nk'uburambwira ngo baragiye kunjyana banyereka inzu yo kubamo. Nari mfite inzu y'ibyumba bitanu, mfite imiryango 8. Ngiyo nzu y'ibyumba 2 abana 5 bazayibamo gute? Cyangwa nibahura n'ikibazo, iyo nzu narayifiteho uburenganzira bwo kuyigurisha. Ubwo buriya urukumva gahunda zaba mfite ni iyihe? Oya, ujyango urashaje abambaye ibingarike. Hariho rwanamaze no kuzura, kuzuye turi hano rwari kugiye kuragera hano. Abatwigishaga aho nigaga, nigaga mu batambira, baje kunjikira ndamo ndurangura hano. Bakomeza bavuga ko urupfu nawe ruhunga, ngo ku buryo nabo bazajya rutabasangayo. Aho nzajya ho sinzapfa, ni ukuri. Hanyuma ikindi kuvuga kuki? Abapfuye barapfuye, ntuzaruzuma. Ntawuzuma, naho wagera, naho wafisa yawe yageze. Ndago nava kuri gakondo bitewe n'uko ni wowe abana banjye bavukiye. Uranjyana iyo ntazi, unjyana iriya, ubutaka bwanjye busigaye ino simpamenyereye, usanjye rwa rupfu nanone ruramfashe, n'abana bose barapfuye. Ubwo si none ubwo buriya bitewe ko batahamenyereye. Ubwo se ngubwo koko urajya kumbwira ngo nava kuri gakondo yange ndi kujya hehe? Ahubwo nzemera ngo kuri gakondo. Bakomeza bavuga ko nta mpungenge z'umutekano wabo n'ibyo bafite, ngo kuko Imana yabarinze ubwo se we yayuzuraga bikomeje kubarinda. Impungenge ziki zibuhari icyo gihe ko nta mpungenge nagize, ubu ntundagige, ubu si njye wishyizeho, si Imana yandamuye abandi bari kugenda. Imana yandamuye izo ngeri ngamure ngo uko inangagiza. Ubu koko nta mpungenge mufite ko izi nzu zishobora kongera kubakwaho? Oya, ndazo. Basaba inzego z'ubuyobozi ngo ko zabafasha zikabubakira uyu mugezi. Icyo dusaba leta ni uko yadukorera iriya Sebeya ikayitunganya neza, bagashyiraho imifuka, bamwe imifuka bakayireka, bagashyiraho amabuye na sima n'amabuye. Ku murongo wa telefoni BTN TV iganira na Ishimwe Pacifique, umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, yatubwiye ko abaturage bagitsimbaraye bagakwiye kumenya ko gakondo nziza ari aho umuntu abayeho neza atuje kandi atekanye. Abantu bakuru cyane cyane bahakuriye, bahasaziye, baba bumva batahava, ariko nk'ubuyobozi no gukomeza kubigisha no kubereka icyiza kibirimo ndetse n'ingaruka bayigiraho, kubera ko ni ubuzima bwabo. Ariko natwe ntabwo twifuza ko hagira umuturage ugira ibibazo cyangwa se wongera kugira ingaruka z'iki cyiza, nyamara twarakimenye, twarabonye n'ubukana bwabyo mu minsi yashize. Mu ijoro ryo ku wa kane tariki 2 rishyira ku wa gatanu tariki 3 Gicurasi 2023, nibwo aba baturage basenyewe n'umugezi wa Sebeya nyuma yaho wuzuye ukangiza ibikorwa bitandukanye, ndetse bamwe mu baturage bari batuye mu nkengero zawo bakahasiga ubuzima. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV,
mu karere ka Rubavu. Makuru yaranze icyumweru no kuri BTN TV. Reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba. Bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Zaza ni mu karere ka Ngoma bakomeje gutabaza nyuma yaho baranduriwe imyaka n'umushoramari wa kampani yitwa Hillworks Rwanda, bakemererwa ko bazahabwa ingurane none ngo barategereje baraheba. Abaturage bashimangira ko bitabaje n'ubuyobozi bukaba ntacyo burabikoraho. Fulgence mubasha nkwaye. Ni ikibazo cy'abaturage batuye mu murenge wa Zaza mu karere ka Ngoma gikomeje kubingora abahizi nyuma y'uko mu kwezi kwa kabiri y'umwaka baranduriwe imyaka n'umushoramari wa kampani yitwa Hillworks Rwanda, kandi yari yabasezeranyije ko azatangira gukoresha ubutaka basaruyemo iki gihembwe cy'ihinga no mu gihe bagannye ubuyobozi burimo na karere ka Ngoma bukabatera utwatsi. Gusa nyuma y'uko bakoreye ubuvugizi, ubuyobozi bw'akarere bwageze ahabere iki kibazo bwemeza ko bagomba kugira ingurane bahabwa n'umushoramari ku bihingwa byabo. Gusa barategereje baraheba, igikomeje gutuma no kubona amafunguro bibagora kuko ibyo bagasaruye byangirijwe. Ndashonje mfite inzara, njye n'ubu ndashonje mfite inzara, nta kintu ndiho. Mfite umuryango w'abana babiri n'umugore, sinzi n'ukuntu bizanagenda, nta n'ubwo uzi ibyo ari byo. Kuko kwe duteshwa agaciro mu buryo buhagije, kuko nk'iyo umuntu w'umushoramari yitwa ngo ni umushoramari aza akaza mu baturage agakora ibintu nk'ibyo yakoze, nta n'ubwo twemera niba abazi ko umuntu agira agaciro cyangwa se azagira n'ibyo n'ibizamutunga, ntabwo tuba tunabizi rwose. Sinzi icyo batubarira twebwe, niba batubara nk'abantu batagira agaciro nta n'ubwo mbizi. Kurangira nagomba kurangiza manda y'amasezerano mu kwezi 2024 mu kwezi kwa munani, none bandanduriye imyaka, imyumbati, ibishyimbo n'ibigori. Bagenye amasezerano na kampani yaguraga, babizeza yuko abakodesheje bazaza gukora muri ubwo butaka twarangije amasezerano bazatwihorera. Njye nabaje n'umukozi wa kampani atuma ngo niba ngombwa ko ubwo butaka babukeneye bazaduha ingurane y'ubwo butaka twongere tubukoreremo, bakorere muri ubwo butaka mu gihe bakibukeneye ko bafite ubutaka bwinshi. Uwo wari ubahagarariye yitwa Jacques, yavuze ngo tube duhagaze ababa bahingamo n'abakoreragamo, abo bashinwa bakoreragamo bashaka guhingamo urusenda kuba bahagaze ngo bazaza kuyikemura ngo kuwa gatatu. Abandi baturage duturanye barambwira bati se kuba ari kugenda barandaguriye imyaka y'abandi bantu nawe bakaba bagukatakatiye ibigori gutya, ubu noneho urabagurishe? Ntabwo njye nabagurishije, ahubwo njyewe ubu nanjye birancumeye, sinigeze mbona uko nababona, nta n'ikindi kintu nakoze. Ngiye gusa ntegereje ko kuko ngo haje uwo bita leta sivile w'umurenge, ngabwira abaturage uko hari habaye ibikorwa byinshi cyane byo kurandura ibikorwa by'abaturage bango bashyize muri abo bashoramari ho baguze. Ntegereza ko nanjye bazaza nkababwira akarengane kanjye uko kagenze. Ubwo rero ngize amahirwe yo kubabona kugira ngo mbabwire ibintu wa gatatu utaragera, ariko ibyo bintu niko byagenze, banyangirije rwose, bankatakatira imyaka, kandi igihe uwo murima wanjye sinawubagurishije nsanga banyangije muri ubwo buryo bohejemo nawe baza abakozi barenga nka 200 kubohereza mu murima w'umuntu bagakatakata. Rwose pe nanjye byambabaje cyane kuko ifashe imyaka y'umuturage ukayirandagura. Twarakodesheje umuturage, tumaze kumukodesha igihe kiragera tuvugana, tufitanye n'amasezerano pe, dufitanye amasezerano y'uko twamukodesheje ubutaka. Ubwo rero igihe kiragera haza umushoramari aza kugura, aje kugura ubutaka tamubwira atari ku butaka bwacu burakodesheje, twe dufite ubutaka ariko burakodesheje, batwira uko bishoboka baratwinginga, arafite abasheshe abaki bose bakajya baza. Igihe kiragera gyari igihe cyageze umuhungu wa tuvukana njya no kumuhisha ibyangombwa kugira ngo atagurisha, mvuga nsinjira ko muhita mugurisha biriya bintu byazatugira ingaruka. Abo baratwinginga baratubwira ati mwebwe mwigira ikibazo n'ubwo ubutaka bukodesheje, n'ubwo bukodesheje twe tuzabareka igihe cyabo imyaka yabo nirangiramo, twebwe natwe tubone kugira gute kujya gukorera. Mu kumenya impamvu ubuyobozi burimo na karere ka Ngoma butakurikiranye ikibazo cy'abaturage, nyamara abaturage bagaragariza ubuyobozi kenshi ko batakemuriwe iki kibazo, ubuyobozi bukabihorera. Ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Ngoma Niyonagire Natali yahakanye ibivugwa n'aba baturage, yemeza ko ntawamugejejeho iki kibazo ngo dore ko yari azi ko cyakemutse, yemeza ko agiye kugikurikirana. Ntabwo ari byo ariko wenda niba hari uzi twigeze tuvugana mva aya makuru nabwo nyumvise narinzi ko cyakemutse kuko twari twagihaye umurongo, ariko amakuru y'uko nta batigeze babibona nta urayampa pe. Ubwo ndabikurikirana mu kanya nderekezayo, ndaje menye neza uko bihagaze, ntabwo byaba ari byo. Birumvikana siko byari byahawe umurongo, nta muntu wari ufite kunyuranya n'ibyo twemeje.
kuko twari twabyemeje kubwumvikana yari abaturage yari bari abo muri kampani turakurikirana impamvu ahubwo bitashyizwe mu bikorwa kuko umuturage we nta wampamagaye kuko sinjya nibagirwa wampamagaye kuko umuturage abwirwa ko ari ku isonga mu gihe yagiye mu nama nyamara yahura n'ikibazo mu gihe akigejeje ku buyobozi bukamusiragiza rimwe bikamuviramo gucika intege atabonye igisubizo cy'ibyo yakurikiranaga bikaba bikomeje kugaragara kuri bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze Fulgence Mubashankwa ya BTN TV mu murenge wa Zaza mu karere ka Ngoma ho mu ntara y'Iburasirazuba go abahaji n'abahajyati bakoze urugendo bava mu hano mu gihugu cy'u Rwanda berekeza muri Arabia Saudite mu mutambagiro mutagatifu gusa n'urugendo rwagaragayemo ibibazo bitandukanye byatumye benshi batagerayo bagaruka batageze mu mutambagiro nkirambuye na Rubangisa Suleiman Kuri yo gatatu abahaji n'abajyati bari basigaye bagomba kujya gukora umutambagiro mutagatifu mu ijoro ryakeye barayi bakoze urugendo berekeza i Dubai aho baza kuva bajya muri Arabia Saudite aho bagiye gukora umutambagiro mutagatifu mu kubasezeraho bamwe bari bagize impungenge banga kwirwa baza mu kigo ndangamuco wa Kiislamu hariya bakunda kwita kwa Kadhafi bafata icyemezo cy'uko bajya i Kanombe abandi bakaza kubasangayo gusa ikibazo cya visa cyari cyakemutse ku buryo bose bari bazibonye Nyakwa mufti u Rwanda yafashe ijambo abanza gushimira abahaji n'abajyati muri rusange ubwihangane bagize mu bibazo bahuye nabyo nyuma bashimiye n'igihugu ku bufasha bahawe aho babafashije muri iki gikorwa kitari cyoroshye ndetse yakomeje avuga ko bahuye n'ikibazo cy'ikoranabuhanga ritabahaye ibyo bifuzaga Nagira ngo ntangire nshimira abahaji n'abajyati bose muri rusange kuba baragize ukwihangana muri ibi bihe ndetse no muri uyu mwanya ubukomeye cyane nibyo gushimira ariko kandi nta n'ukundi byagomba kugenda birenze ukwihangana ndagira ngo mbere na mbere nanone nshimira igihugu cyacu cyo ngo byiduhetse kandi kiduha byinshi wari wese uri hano uri wese gifite icyo kimugenera cyangwa cyamugeneye kuba ubwacu kikuhobafa kiguha umutekano kikaguha byose nibaza ko ari cyo gushimira ariko by'umwihariko hano ni ibijyanye n'iki gikorwa cya hija mu by'ukuri nubwo abantu baba batazi imirimo ikorwa ariko ibikorwa bikorwamo hari igihe bisaba ubufasha bw'inzego bwite za leta mbere na mbere iyo dutangira mu ntangiriro gusaba kwemererwa kuzakora hija buri mwaka turabisaba twahuye n'ikibazo uyu mwaka gikomeye cyane kijyanye n'ikoranabuhanga babisobanuye ntago mbisubiramo ku buryo naryo ubwaryo ntago bitanga serivisi nk'uko umuntu abyifuza Sheikh Musa Sindayigaya mu ijambo rye nawe yavuze mu ijwi rya Sheikh Kajura ndetse na Sheikh Murangwa Jamiru yabanje gusobanura uko igikorwa cyagenze nagira ngo rero mu cyama cyane kwa mufti w'u Rwanda munyemerere abangiye kuvuga ijambo rigufiya ni izina rya ry'umuyobozi wa uru rugendo rwa hija ariwe Sheikh Murangwa Jamiru akaba yaragiye ayoboye itsinda ryagiye rya mbere hanyuma nanone hari Shekhe Bake Alali Kajura nawe akaba ari mu gihugu cya Uganda mu mirimo yagiyemo irebana n'iki gikorwa cy'urugendo rw'uyu munsi ariko inshallah nawe muraza kuba muri kumwe muri urwo rugendo ari mu rugendo aragira inaha amasaha ari imbere arahita akomezanya n'abari hano inshallah ubwo ubuyobozi bwa Rwanda Muslim Community mu rwego tekinike rwasigaye rukora ibishoboka byose kugira ngo urwo rugendo rusubukure hari ibintu bibiri rero icya mbere ni izo visa ari nacyo gikomeye icya kabiri ni ukongera nanone gukosoza gusa haracyibazwa umubare w'abantu bagiye gukora umutambagiro mutagatifu kuko imibare iri gutangazwa na bamwe mu bayobozi ntihura
Shehe Murangwa Jamiru ndetse na Mufti w'u Rwanda batangaje ko abahaji bose hamwe bazagenda ari 85, mu gihe Shehe Ahmed Iyakaremye we yatangaje ko abahaji ba mbere babanje guhaguruka bari abahaji 46, nyuma hakazagenda abahaji 49. Ibyo akabihuriraho na Shehe Musa Sindayigaya. Hiyandikishije abantu bagera ku 120 bifuza gukora umutambagiro mutagatifu. Ariko leta Saudi yaduha abantu umubare w'abantu 85, kandi twifuzaga yuko bose bakora umutambagiro mutagatifu. Allah yadushoboje kubona 46, ariko izindi nazo zizasohoka, zirasohoka ni muri urukerera. Nk'urugero uyu munsi wa none, ejo twaraye dufite visa 30, 30 nizo twaraye dufite, tutari twabona 19. Ariko igitangaje nuko Sheikh Kajura yatangaje ko abahaji bahagurukanye i Kanombe bose hamwe ari abahaji 51. Ibi bikaba biteye urujijo kumenya neza umubare w'abanyarwanda bagiye gukora umutambagiro umutagatifu, kuko nujya mu mibare urasanga ari abantu 97 aho kuba 85 nk'uko bitangazwa. Shehe Musa Sindayigaya yaje kubwira abantu ko bagomba kwirinda itangazamakuru ko bavuga inkuru z'impuha kubera kwishakira views. Mbasabe buriya tujye twirinda ibintu byacitse, hari n'ibindi tutazi. Ubu ngubu hari intambara y'abanyamakuru baba bashaka icyo bita views. Views ni ukuvuga ngo umuntu abona baza kureba inkuru yanditse, ubwo azabona bazamuhemba ngo bamwishyure kuko yagize abayireba benshi. Bavandimwe b'Isilamu, ibyo tuzabirenge, ibyo tujye tubirenge. Abo ngabo bari mu ntambara yo gushaka abareba amakuru yabo tubareke, ariko ndabashimira kwihangana kwanyu, kandi inshallah ibyiza iyo umuntu agize kwihangana ibyiza abigeraho. Nyuma abantu bose barimo abahaji n'abahajati bahise babwirwa gutangira kwitegura urugendo ndetse no gusohoka bakajya mu mabisi berekeza ku kibuga cy'indege i Kanombe, aho bafatira indege berekeza i Dubai. Ubu aho duheruka kuvugana na bamwe mu bahaji batubwiye ko bari bamaze kugera Dubai, hahandi hafatiwe abahaji 246 bari baroherejwe n'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC, bafatanywe visa mpimbano barimo umunyamahanga umwe w'umugabo ukomoka muri Senegal ndetse n'umunyarwanda kazi kuri ubu uri kwishyuza amafaranga ye y'umurengera yatswe. Banatubwiye ko bari mu myiteguro yo gukomeza urugendo rwabo berekeza mu gihugu cya Arabia Saudite. Tukaba turi buze gukomeza kubakurikiranira uko igikorwa kiri kugenda kugeza bageze muri Arabia Saudite batangiye ibikorwa by'umutambagiro mutagatifu. Makuru yaranze icyumweru mukomeje gukurikira. Abakorera ndetse n'abakoresha umuhanda Karuruma Jari baratabaza ngo bitewe n'ivumbi ryinshi batejwe na rwiyemezamirimo ruri gukora uyu muhanda, aho abivuriza ku ivuriro rya Gihogwe bo bashimangira ko hatagize igikorwa bakuramo n'uburwayi. Ndahiro Valence Papi. Rero bibaye ikirenga rwose ahubwo mwatuvuganira ku buryo umuhanda bawihutisha kuwukora. Umuntu ashobora koga gatatu mu munsi ntibikunde bitewe n'irivumbi. Irivumbi ndabona ari danze rwose, ryatera malaria n'ibicurane. Reba nk'ukuntu mba nsaka ni mvuye mu rugo nateze. Uyu muhanda Karuruma Jari uri hamazu y'ubucuruzi, ukaba ikigo nderabuzima cya Gihogwe ndetse n'ibigo by'amashuri, yaba ikigo cy'amashuri cya Groupe Scolaire Gihogwe ndetse n'icyo ku Nkuru Nziza, yaba abakoresha uyu muhanda, abawukoreraho n'abanyura umunsi ku wundi barimo kurira yo kwareka ngo bitewe n'ikibazo cy'ivumbi ryinshi rikomeje kugaragara muri uyu muhanda, bitewe na rwiyemezamirimo waje akahamena itaka abeshya ko ngo ari laterite ntanaritsindagire, ngo none kuri ubu ivumbi rikaba ritangiye kubagiraho ingaruka. Ikibazo dufite hano rwose mu murenge wa Jari ni uyu muhanda. Ubaho turyama ni ivumbi gusa. Abanyeshuri bacu ababuzukuru bajya ku ishuri bakarabye bambaye neza, ariko bagera hano ku ishuri bahindutse ivumbi. Rero ku gitanda abari ivumbi, amasafuri inkono dutekamo ni ivumbi, ni ivumbi. Ubu byaraducanze, byaratuyobeye rwose, mudufashe mw'abanyamakuru mwe. Ejo bundi bashyizemo imodoka, nibi ari abanyamafaranga batereza iyo modoka ntabwo tubizi. Noneho irazira hatabura pe, irazira kubitira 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 tigiza.
ivumbi raza riratuzura neza ubu mbese turakorora turitsamura aba bana batoya bajya ku ishuri bakarabye bameshe bose babahindutse ivumbi gusa dari birenge uko byabaye urugenda upfutse hano ku munwa ubo abenzi twashubiye hagapfukamunwa ta waba wigiye no kuri moto ivumbi rikakugera mu mutwe ari ivumbi riratubangamiye nyine to keretse nyine haje kaburimbo reba nk'ukuntu mba nsaka nimba mvuye mu rugo nateze usanga kenshi na kenshi byongera amasinezite nko ku bantu barwaye nyine indwara z'ubuhumekero bibaye indengakamere twari tuzi ko umuhanda bagiye kuwukora none turabona ivumbi ahubwo ariryo rigiye kwica abaturage b'iyi karitsiye niyo wafungura inzu niyo wayifunga ivumbi ryuzuramo kandi twari tuzi ngo abo ba rwiyemezamirimo bagiye gukora uyu muhanda niyo babona batarawukora ahubwo ntibanyuzemo izi mashini rero bibaye ikirenga rwose ahubwo mwatuvuganira ku buryo umuhanda bawihutisha kuwukora usibye aba banyeshuri batabaza ndetse n'aba baturage twageze no ku kigo nderabuzima cya Gihogwe abahivuriza bavuga ko babangamiwe cyane ngo kuko baguha ibinini ukaba utabasha kubitandukanya n'ivumbi ndahuza kwivuza indwara imwe ugataha wanduye iyindi ikibazo dufite ni ikiri ivumbi rya hano bituma duhora turwaje abana inkorora bagahorana ibigiripe bidashira ni ukuvuga rero ngo umuntu azaje kuvuza nka gripe usanga n'inkorora iziyemo nyinshi ubwo rero aha hantu hadutera imbogamizi nyinshi iri vumbi ndabona ridanze rwose ryatera malariya n'ibicurane nk'ubu ngubu tuva mu rugo dusa neza ukagera nk'aho hepfo iri vumbi ryakuzuyeho ryakugiye mu mazuru ibicurane ari byose ahubwo icyo mwadufasha nyine ni ugukira mukabona imboga uko mwagiye mubivuga ugatahana igituntu pe umva ngo twagwaye korona noneho n'iri vumbi ryariyongereye tujya kwa muganga ibinini usanga ari ivumbi gusa nicyo kibazo dufite mudukemure ikibazo cy'uyu muhanda wumva cyakemuka gute ukuntu cyakemuka rero nuko leta yashyiramo imbaraga bakaduha wa muhanda w'umukara ese ikibazo kiri vumbi no kuba uyu muhanda barijeje ko washyirwamo kaburimbo abaturage bakemera ubwitange bwabo n'ibikorwe ibi byaba bigeze umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari w'agateganyo Ingabire Oliva ku murongo wa telefone yagize ati ejo bari bamenyemo amazi ngira ngo byo wabibonye nyuma aba injeniyeri b'umujyi wa Kigali ya karere rwiyemezamirimo wubaka umuhanda ndetse n'umugenzura supervisor barahasuye bemeranwa ibikwiye gukorwa bagombaga gutangira ejo kwa gatandatu kuko bari begeranyije ibikoresho raterite icyo nakubwira cyo biriya bitaka byo barabikuramo kuko twarabyanze niyo mpamvu bitigeze bisanzwa twabonye atari raterite batuzaniye ibitaka ibyo twarabyanze barazana rero raterite kuko bari batubwiye ko barangiza kuyegeranya nziza rero twashyizeho na timu yo kuzagenzura niba koko iyo raterite batuzaniye ari nzima igizwe n'aba injeniyeri batuye mu murenge wacu ndetse n'uwa gatata kuko uriya muhanda tuwuhuriyeho turi babiri hanyuma imirimo biramutse bidahindutse igomba gutangira ejo savisi oda bafite ni ibirometero bitatu n'ijana kaburimbo cyangwa oya ni mentenanse kuri raterite poroje ya kaburimbo mu mihigo y'umujyi wa Kigali batumurikiye mu nteko rusange y'umujyi ni mu kwezi kwa mbere ese ku kuba abajya guhahira mu maduka akorera hafi y'uyu muhanda batahana ibyuzuye ivumbi gusa ubuyobozi bwaba bibona mu yihe ndororwa Ingabire Oliva arakomeza byaba birangaye kugira ngo bibe nusu itaka n'inusu y'isukari ahubwo turaza gukora inspection tumenye ibyo bagaburira abaturage bibitse bite uyu muhanda uramutse ukozwe ugashyirwamo kaburimbo ntawashidikanya ko ari wo muti waba uhamye w'iki kibazo cy'iri vumbi rikunze kuza cyane cyane mu gihe cy'impeshyi dore ko uyu muhanda karurumaje rusibye kuba ufite bino bikorwa remezo hari n'amahoteli ikindi iminara y'amaradiyo n'amateleviziyo akorera ku butaka bw'u Rwanda menshi akaba ari n'aherereye BTN TV mu muhanda karurumaje ariho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Umweru mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo, umusore witwa Mico Myiza yafatiwe mu murenge afite amaguru ane y'inyama z'ihene yari yibye umuturage utuye mu murenge wa Kabarore. Uyu musore akavuga ko ngo izindi nyama z'ihene bamufashe we n'abagenzi be bamaze kuziteka bamaze no kuzirya. Muyange Jean Baptiste ni muhenera yene ni muhenera uyibye byanze bikunze bigenda ute agomba gufatwa ihene ni ikintu gitera umwaku. Ni imbaga y'abaturage yazindutse iteraniye muri santire ya Kinteko iherereye mu murenge wa Gitoki, bashungiye uyu musore witwa Mico Myiza. Gusa bamwe mu baturage bakaba bari batangiye kumuhamagara Mico mibi nyuma y'uko yibye ihene y'umuturage akaza gufatanwa inyama yamaze kuyibaga. Uyu numwe mu bari barayirondo muri iri joro asobanura uko bamufashe. No kuvuga ngo banyita Manira Rasimayire abandi wirondo by'umugano muri Kinteko. Uyu mugabo hagati ya saa cyenda na saa kumi yanyuzeho nta kintu afite, turamureka aratambuka muka yongera agaruka afite agafuka aho yari agakwiye, ntabwo twari tuhazi. No mu kandi kanya ahindukira afite umuzigo mu gafuka, mbwira bagenzi banjye ati murebe uriya muntu afite umuzigo, duhita tumufata turamubwira ati reka turebe dusanga ni inyizi nyama zirimo. Turamubwira ati se iyi hene wayikuye hehe? Aratubwira ati ihene nayikuye simbwa. Turamubwira ati wayikuye simbwa? Ati ngaha tubwira umuntu wari ugiye kuzigura. Afata umuntu w'umuturanyi ucuruza aratubwira ngo niwe yazijyanye. Turagenda tumubajije umuturanyi aratubwira ati nyamara njye ndarengana, uretse ko ntabwo nubwo twaherukana mubonye ubumwe mu iki gitondo akinguye. Abatubwiye uwo muhungu bita Nzungu, tuba turagiye mu gitondo n'abandi baturage, tugezeyo dukingura iyo nzu dusanga batetse inyama ibindi amara yaraki mu kijerekani ntabwo bari bayahambuye. Uyu musore wari ukikiye amaguru y'ihene ari nayo bari basigaranye, dore ko yemezaga ko izindi bari bazitetse, ntiyigeze ahakana ko yagize uruhare mu kwibwa kw'iyihene. Ihene nabaye umufatanyacyaha, ariko aho bayikuye no kujya kuyiba sinajyanye nabo, nasanze ihene bayifite, ahubwo njyewe nshaka isoko nk'umuntu uri buhembwe amafaranga. Izi nyama bazinsanganye nziza ni uyu mugabo aba bagabo njyewe naribaga ariko nari narabiretse. Oya, n'impamvu nabigiyemo nuko nigeze kwiba, niyo mpamvu ndetse bwatumukira ndahita mubona ako kanya nanjye mboneho amafaranga. Twari kumvikana hari kugaragara amaguru gusa, izindi mwari mwazigurisha? Izindi twazitetse twaziriye. Uyu muturage wari wibwiye ihene we yavugaga ko adateze kwirirwa akurikirana uyu musore, dore ko n'ubundi ngo ntacyo ateze kumukuraho, ndetse ngo n'ubundi si ubwa mbere afatanywe ibihanga, ariko n'ubundi ngo agafungwa agahita arekurwa. Atuye hano muri Kinteko. Ibyo rero ndumva ibyo ngibyo arangije kubivuga hagati y'abaturage mu buyobozi bwose, ati muri mumufate muzamukoresha icyo mushaka, ati mushyize mu buyobozi. Ubwo rero njye nakubwiye ngo niba Leta itarashyizeho ikigega kizakiriha abaturage, mumureke yigendera akomeze yididimbye. Igihe wenda bazatwibukira nanjye, wenda mugiraho mubyandika, nanjye nzabona impozamarira z'ibyacu birimo kwangirika. Ntabwo nirirwa mukurikirana kuko ntabwo nata igihe cyanjye, ntacyo ndi mumuvaneho. Mumureke yigende niba Leta ntacyo ifite izakora. Byaje kurangira uyu musore wari uri kuzengurukana izi nyama mu muhanda, ndetse n'uwo yashinzaga kuba ari we wagombaga kuzigura, polisi sitasiyo ya Kabarore ije irabatwara. Naho mu gushaka kumenya niba hari ingamba zafatiwe aba bajura, dore ko muri aka gace bavuga ko babazengereje, ntibyahise bidukundira ko tubasha kuvugana n'inzego z'ubuyobozi. Ugiye ihene yari yibwe yari ifite agaciro k'ibihumbi 45. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Amakuru yacu yaranze icyumweru, reka tuyasoreze mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rusizi. Aho bamwe mu barobyi bororera amafi muri Kareremba ni mu kiyaga cya Kivu bavuga ko bagorwa no kubona ibiryo by'amafi kuko ngo ntayiboneka muri aka karere, bakaba bashimangira ko kubura ibiryo byayo bikomeje kubateza igihombo. Akimana Ernest. Ni abarobyi bororera muri iki kiyaga cya Kivu bakoresha uburyo bugezweho buzwi nka Kareremba, aho bavuga ko bitanga umusaruro, cyakora bagifite ikibazo cy'ibiryo bagaburira aya mafi kuko ngo nta biri muri aka karere ka Rusizi, bigaranwa mu karere ka Huye, kandi bihenze ku buryo ikiro kimwe cy'ibiryo by'amafi kigura amafaranga arenga 1,200. Nkuko mubibona imbogamizi nta zindi, twavuga nk'ikibazo cya moteri n'ibiryo bituruka kure, nta nizo mbogamizi zihari. Ibiryo bimubibona mute muri rusange? Ibiryo tubivana biva i Butare, birangije 1,200.
ku kiro kimwe ari 1900 ayo mafaranga araborohera kuyabona biragoye ibiryo imbogamizi dufite ya mbere ni ibiryo ibiryo tuvana kure vuye niho hari uruganda rwabyo kugeza hano rero ubona hano ni kure ya huye kugeza hano ni ikibazo ahani hano bicuruzwa uretse aho huye no kandi biranahenze bo bwa byo nk'uyu munsi iyo tugabura ifite milimetero 5 ikiro uruganda kigura 1900 Ano kandi ku munsi twebwe hano nyango zino kaje shishaka ukuyemo itari gusarurwa kaje shano hano munsi rero turagobora ibiro 1350 Icyifuzo cyabo nuko bakwegerezwa zimwe mu zicuruzi ibiryo zabura hakubaka inganda zibitunganya cyangwa bakagabanyirizwa ikiguzi ku buryo byibura ikiro kimwe cy'ibiryo by'amafi kitarenza amafaranga 1500 Iki batonye ku mafaranga 1700 nta kibazo cy'ikiro byazufasha cyane Twifuza ko wenda se habaho uburyo bwo koroherezwa igiciro cy'ibiryo wenda kaba byamanukaho ntangahe cyagura nibura kigeze nko muri 1500 byakorohera aborozi umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ndagije Imana ruri mu Nyemanzi avuga ko bari kuvugana n'inganda zirimo iza Rwamagana zitunganya ibiryo by'amafi mu gihe hatari hubaka uruganda mu cyanya cyahariwe inganda nkuko duhora tubivuga ibiryo by'amafi ibiryo by'amatungurube ibiryo by'inkoko yari ikibazo nk'iki gihangayikije abaturage burya n'igihugu n'agaciro kiba kibahanishije Mwana mwenyeshi tumaze kukura mwana mwenyeshi mwaba Yaba ministeri wezi rugorozi, yaba RTB, yaba mwere kareli Letse ni nara Baravuga na chane nala kwa shura mbari Uyumosyo na wabula mwoko Kwa shura mbari uri kukorela ibiryo by'amatungo Mwenye gice cha kwa magana Ufite uganda runini Uwo turimo tuta negosia kwa ya hijazi kwa kanga Mwenye tegereje ko twa twabona ushobora kuza kubaka izo ministeri yacu kuko turacyari ibibanza kuba yatumekeramo mu ruganda saba bafite ikibazo cyo kubona ibiryo baha amatungo kuko n'aborozi b'inkoko ndetse n'ingurube bararira yo kwarika kubera ko bibageraho bihenze bityo bagakorera mu gihombo Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi Kuzi Akimana Ernest kije ku musozo makuru yacu yaranze icyumweru reka mbashimire cyane mwese twabanye muri iki cyumweru mwari kumwe nanjye Liliane iradukunda Imana ibarinde